ndashonga wazizi ibitekerezo bye bya politike dusanze ari ngombwa ko tunibuka nabandi nkawe no kuvuga abandi banyapolitike bazizi ibitekerezo byabo ntabwo mu byukuri inyandiko yanjye yari igamije kwerekana ubwicanyi bwose bwakozwe mu Rwanda ari ugukorewe abaturage basanzwe cyangwa ari ugukorewe abanyapolitike yari inyandiko yibanda ku bandi bazize ibimeze nk'ibyo se ndashonga yazize no kuvuga ibitekerezo byabo bya politiki abo nibo twahaye urubuga ariko ntibivuze ko twirengagije izo mpfu zose zagiye zikurikirana nyine na Rwanda rusanzwe no ndisegura mu ntangiriro ndetse nkanavuga ko kuba duhera mu myaka ya za 50 atari uko tuhaye umugisha ibyabaye mbere yaho gusa ari ukugira ngo nyine inyandiko ibashe no gusomwa kuko ushatse kwandika kuri iriya ngingo yajya igihugu bakagira uruhare gatoya udufashe bwanakweri mu byo mu nyandiko wanditse werekana yuko ari umututsi ariko nawe washakaga impinduka ukavuga uti zo mpinduka iyo revolution ntago ari ya ubwoko bumwe ni y'abantu batandukanye bashyiraga mu gaciro ukavuga yuko hari n'abatutsi nyine bari bemeye kujya muri iyo revolution muri iyo mpinduka bishwe ugatanga n'umubare wabo ndetse n'amazina yabo ibyo bintu wabihaho umucyo ni ibintu bikomeye cyane Shakespeare mu mateka y'amateka ntabwo bwanakwe nta nubwo ari umututsi usanzwe gusa kuko nk'uko mbivuga yakomokaga yari igikomangoma kandi ari mu bantu bahagurutse bakavuga bati nubwo twebwe nkanjye n'umuryango wanjye nubwo twebwe twagize amateka meza tukaba tumeze neza ariko ibiriho bikorwa muri iki gihugu ntabwo ari byo umuntu nk'uwo ni umuntu kwa kundi twiye kuvuga abantu b'intwari ni umuntu w'intwari kuba rero nk'ingoma ya MDR-FPR-Mihutu yaramaze gufata leta abantu nk'abo ntibahagarareho ngo ibarwanire ishyaka babeho ahubwo ikabahitana ni ikintu gikomeye cyane kigaragaza ko mu by'ukuri yari babandi baharaniye ya mpinduramatwara yiswe revolution ni ukuba ko mu by'ukuri nabo ubwabo bahise bagwa muri uwo mutego bashaka kwibika igitugu noneho za nshingano bavugaga baharanira baziteshukaho ni na Ukomeza batendebutse uko biri turi ingingo z'abagenzi bacu
bayobotse guhumye ibyo bintu urabyirengera urumva iki imbaraga bifite kuki uvuga ko bayobotse guhumye kuki utavuga yuko wenda bari banabizi bakabikora ame conscience no kuvuga babizi bazi n'ingaruka kuki uvuga ko bayobotse guhumye sizi niba narakoresheje ijambo buhumye ariko icyo nashatse kwerekana nashatse kwerekana ko nyuma yaho Repubulika ya kabiri ifatiye ubutegetsi abari abanyapolitike muri Repubulika ya mbere baribasiwe ku buryo bugaragara ndetse benshi baricwa noneho abandi bagira ubwoba kuvuga ko abari abayoboke ba Parmehutu MDR Parmehutu cyane noneho aho MRN divukiye muri 75 bamaze kureba ibyari biri kuba kubo bari barahaye amajwi yabo baragiye n'inyuma bakutse umutima bagize ubwoba ukoresha iryo jambo ngo bakutse umutima byari kuba bifite ishingiro ariko ngo bayobotse buhumyi ni ikintu gikomeye iwanjye muri politiki ubwo ni ikaramu yanyereye niko nabyita ariko ntabwo ari ikaramu yanyereye buhumye sinivuga neza ijambo ryakoreshejwe ariko ni ukuvuga yuko abantu ntabwo bagiye inyuma y'ubutegetsi bavuga bati bakoma yombi burya cyane iyo twakoraga animasiyo tukavuga ngo perezida Habyarimana aramba umwe agatera undi akavuga ngo ramba ngo sugira sagamba atera imbere turamushyigikiye ngo twese urumva ntabwo ibyo twabaga tubyemera Basa n'ubuhumyi Jean Baptiste nkuri ingoma nkawe cyangwa musanga mfura 6BL mwizeye universite iby'amateka n'ibyo byose mwayo ibyo twakwita resignation ariko ntago ari buhumyi ni ushatse wabyita na buhumyi kuko iyo tuvuze buhumyi ni ukuvuga ko ukuramo ubushishozi ngo ugiye ngiye kwibaza ibibazo no kugira impaka kuri turi kubona reka twumve mwarimu ikomeza mwarimu uvuga ko umuntu ari gukora ikintu buhumyi ni uvuga ko ari kugikora nta bushishozi ashyiramo ntabwo ari gushyira mu gaciro ngo arebe ati si iki kintu ngiye gukora umunyapolitiki ufite igihagararo gikwiye ni umunyapolitiki uteye gute umeze nka mwarimu nigeze kuba mwarimu nize n'ubwarimu ego nize n'ubwarimu bavuga ko umwarimu ari we kenshi ubaza abanyeshuri ibibazo ariko azi ibisubizo ariko ndakumva ko si wowe wibariza urabariza abazadute tega amatwi sinzi niba twumvikana gapyisi ndamuvuze wari umaze imyaka ingaha akoresha mitingi abaturage bamwibonamo cyangwa agata amajwi yarumvikanye ariko oya ndavuga buretse wumve kuba nyuma y'urupfu rwa Habyarimana urumva abo bamwe bateje bari bararangiye gupfa nuko kwica abo banyapolitiki byatumye habura amajwi habura ingufu z'abantu bafite igihagararo cyavuga kiti no biriya bintu bariya bagabo barimo ntabwo ari byo bakaba bagera nk'ibutari bakabwira abaturage babandi wa wundi yabwira ngo nibakore ngo bikugire ntibindeba hakaboneka abandi bavuga bati no bati biriya ntibishoboka bati ubundi twarabajya hakaboneka abantu bafite igihagara nicyo yashatse kuvuga nk'abanzamuramba ho ku gikongo nk'abagafaranga ugize neza cyane Jean Baptiste
ndashaka no kubwira se Imana ko tunarebye no mu makomine y'u Rwanda mu kiriya gihe cya genocide hari ababurugumestre bagiye bagerageza kwamagana ubwicanyi ugasanga nko muri iyo komine ye bubaye ari uko bamaze kumwica cyangwa bamaze kumukura ku buyobozi kubera iki kubera ko nyine yari muri wa murongo wo kuvuga wo kubwira abaturage ati muramenye ibyo bintu ntimubigemo kubera ko bamwibonagamo bakamwumvira ariko iyo bamaraga kumusimbuza cyangwa kumwica birumvikana ko abaturage bakurikiraga ibyo cyari rero muri cya kiganiro kuri kukuri kuri kukuri rero tukaba tugaruka ku gice cya kabiri twatangiye gusesengura igitabo Institut Citizen Ndashonga cyangwa se ikigo kitiriwe Citizen Ndashonga cyanditse inyandiko y'igiriti igitabo kigira kiti Rwanda mu gihirahiro turagaruka rero ku gice cya kabiri twabasezeranyije akaba ari naho ako karirimbo twahisemo yuko kwerekana yuko abantu dukeneranye akaririmbo dufatane urunana ka ambassador Kristu akaririmbo kurunana kakorari ambassador kitwa urunana ngo dufatane urunana umuntu wese akeneye undi niba Citizen Ndashonga yarakoze ikingiki kuko yaragishoboye kandi koko yagerageje kwerekana ibyo ashoboye abandi nabo mu zindi nzego zabo umutekano byerekeranye se uburezi byerekeranye se amadini byerekeranye iki nabo umuntu ashobora gutanga umuganda we nuko nguko Rwanda rwubaka nuko nguko amajyambere agerwaho kuko umuntu ntago ari kamara Citizen Ndashonga ntago ari kamara yakoze ibyo ashobora gukora ariko yabuze abandi bamwunganira mu zindi domaine mu bindi byiciro yo baza kubaho ubanza wenda abamuvukije ubuzima cyangwa bagatuma ahunga bitari kubaho niyo mpamvu rero mu gusesengura inyandiko twafashe abantu batandukanye muraza kumva rimwe na rimwe impaka no kureba ese koko isi muzanye ikeneranye n'amazi yanjye ngiye woroheje ikeneranye ese n'umucanga ibyo bintu byose nyine ni ibintu tugiye kugarukaho rero muri iki gice cya kabiri cy'ikiganiro u Rwanda mu gihirahiro reka tubanze twumve ako karirimbo gatoya ka korari ambassador dufatane runana hanyuma none dukomeze igice cya kabiri Urunana, dufatane urunana,
ndagira ngo noneho rero kwinjire mu kibazo cy'abatumirwa bacu twahisemo nabibasobanuriye impamvu twabahisemo ninjire mbanze mpere kuri Pacifique Kabarisa niwe warumaze akanya kanini atavuga inyandiko yawe Pacifique Kabarisa wayisemo iki Kabarisa ntago yumvikana neza yafunze mikoro yiwe ushoboke ko Kabarisa ushobora yego Kabarisa fungura mikoro yawe mu gihe tutarimo kumubona reka mbaze noneho musangafura ndabona Kabarisa adafungura mikoro yiwe reka tujye tumushakisha Kabarisa fungura mikoro yawe none tuguhe ijambo uranyumva yego noneho turakumva Kabarisa navugaga nti tumaje kunyura mu ncamake nabanje gucyocyora nabanje guterana ububyara n'umuganza nterana umubyara musangamfura nawe ariko ntago twaguheje nkavuga nti noneho tugeze mu cyiciro cyo kuvuga inyandiko mwebwe mwanditse uhereye ku byo twaganiriye byose inyandiko yawe wayise ngo iki inyandiko yanjye ivuga ku yicwa ry'abanyapolitike mu Rwanda no kwerekana uburyo iryo yicwa ry'abanyapolitike ryabaye inzira yo gutegura no gushimangira igitugu gikomeye mu gihugu ngerageza rero yego muri iyo nyandiko nagerageje kwerekana ko uko ingoma zagiye zisimburana mu Rwanda zagiye zose zivugana abatavuga rumwe nazo by'umwihariko ushatse kuvuga izi ngoma na ndahere kubera ko igitabo cyadusabaga kwibanda ku mateka ya vuba yego ntabwo nagiye cyane mu mateka y'ingoma ya cyami ariko nayo nayakomojeho kugira ngo nerekane ko naho ibintu bitarishyashya ko abanyapolitike b'icyo gihe abo twagereranya n'abanyapolitike ni ukuvuga wenda abatware ibisonga abakuru b'ingabo uko imiterere y'ingoma ya cyami yego komeza Pacifique arahagaze ku murongo Pacifique uratwumva yego Pacifique garuka uragarutse uranyumva yego ugasanga hariho naho ibikorwa by'ubwicanyi hari naho ntanga urugero nkavuga ko ibwami habaga ingoma bitaga rucabagome yavuzwaga umwami atanze umuntu kugira ngo bamwice uwo yatangaga kenshi ntiyabaga ari umwanzi kuko hari igihe yabaga ari uwarezwe nyine cyangwa wabeshyewe n'abageraga ibwami ntabwo twatinze kubya ingoma ya cyami cyane ariko twahereye nyine mu myaka ya za 50 kuko nk'uko babivuze Setsinda Shonga yavutse mu mwaka w'1951 twari byabaye kuva mu myaka ya za 50 revolusiyo muri 59 uko byagenze Repubulika ya mbere uko byagenze ya kabiri ndetse n'iyingiyi hose tukerekana ingero zigaragaza uburyo abanyapolitike bagiye bicwa kandi akenshi ntihabeho gukurikiranwa kw'ababishe twagiye tugaragaza cyane muri iyo nyandiko tugatanga ingero zifatika wenda ushatse kujya muri detaye nabijyamo nkakubwira kuri buri ngoma uwo twagiye tuvugaho n'impamvu ariko abazasoma igitabo bazagenda babibona ko kugeza ubu kuri ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi abanyapolitike baricwa duhereye no kuri Setsinda Shonga
twibukaga mu minsi ishize imyaka 25 ishize yishwe n'umunyapolitike wivuganywe n'ingoma ya FPR yoho ubu ngubu hari nayo nyari ariko twinibanda no kuzabanjirije ya FPR tukerekana ko ari umuntu mubi ukwiye gucika ntihagire umuntu wongera kuzira ko atabona ibintu kimwe n'abari ku butegetsi ahubwo izo mbaraga zikuzuzanya mu kubaka igihugu no kubaka amahoro arambye avugwa muri iki gitabo none Kabalisa Pacifique nkubaje ikibazo ni ikibazo gikomeye kuba wara mwarakoze nyine kuri ibyo bintu wowe ukandika cyane cyane ngo niwe turimo kureba ariko na Six Bere ndaza kumubaza ikibazo kimwe nibyo nabonyemo ukandika abanyapolitiki ariko ntiwandike abaturage bagiye bicwa ku buryo butandukanye tujye nka za Kibirira tujye wenda nka za Kazanyamata n'ahandi hose ntago ni navuga na kanyundo bari bagushyize kubika no kugira ngo utavuga nibundi bwicanye bwakorewe abaturage ukivugira abanyapolitiki bonyine wakumva ubu yavuga ati Pacifique iri nyandiko ye nziza nibyo nabaza gusoma cyangwa abagusomye ariko kuki yibanda ku banyapolitiki ariko abaturage abanyagihugu basanzwe habi cyangwa mu bugoyi cyangwa saho ngaho Zanyamata n'ahandi wamusubiza iki mu ntangiriro y'inyandiko yanjye ndabivuga mvuga ko muri iki gihe twibuka Seth Sendashonga wazize ibitekerezo bye bya politike dusanze ari ngombwa ko tunibuka n'abandi nkawe kuvuga abandi banyapolitike bazize ibitekerezo byabo ntabwo mu by'ukuri inyandiko yanjye yari igamije kwerekana ubwicanyi bwose bwakozwe mu Rwanda ari ugukorewe abaturage basanzwe cyangwa ari ugukorewe abanyapolitike yari inyandiko yibanda ku bandi bazize ibimeze nk'ibyo Seth Sendashonga yazize no kuvuga ibitekerezo byabo bya politike abo nibo twahaye urubuga ariko ntibivuze ko twirengagije izo mpfu zose zagiye zikurikirana nyine na Rwanda rusanzwe none ndisegura mu ntangiriro ndetse nkanavuga ko kuba duhera mu myaka ya za 50 atari uko tuhaye umugisha ibyabaye mbere yaho gusa ari ukugira ngo nyine inyandiko ibashe no gusomwa kuko ushatse kwandika kuri iriya ngingo yagira wakora igitabo cyayo ubwacyo muri izo mvururu zose zagiye ziba mu gihugu twagiye twerekana ko zagiye zinibasira abaturage kuko hari aho mvuga nko muri 1993 hari aho mvuga ku matora yabaye muri sous-préfecture ya Kirambo aho bashaka gushyiraho ababurugumestre n'abayobozi b'ibanze ayo matora Emile Nidera yatsinze nyamara ko karere kara karere mu by'ukuri kari karamaze igihe kinini kagenzurwa na FPR inkotanyi yaragerageje kwiyamamaza kugerageza kubwira abaturage programme bazaniye ariko amatora abaye batora abayobozi ba Emile Nidera bariganza mu majwi baratsinda ibyo ni impfu hishwe abaturage benshi ku buryo usomye za raporo z'imiryango irengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu nibo banavugwa bicaga ntibahisha ko abo bantu bivugwa ko bishwe n'abasirikare ba FPR abo ni abaturage basanzwe barimo bien sûr abo bayobozi bari batowe abakonseye abagumestre bagiye bicwa twagiye tubikomozaho ariko iteka tugaruka kuri yansanganyamatsiko yo kuvuga ku bantu bazize ibitekerezo byabo bya politiki abanyapolitiki bagaragara bari barahisemo nyine kujya mu mashyaka no kuvugira rubanda abo nibo twahaye urwa runini umwanya ugaragara ariko abandi mutabibagiwe none akabazo k'amatsiko ngiye kukubaza haraho mu nyandiko yawe uvuga uti abahutu bo mu majyepfo nabo mu majyaruguru mu icwa rya Kayibanda
bari basiwe cyane cyane ukerekana yuko ndetse hari abayoboke hari abayobotse guhumyi ingoma ya Habyarimana ndizera ko ntabeshye ibyo bintu biri ku mapaje 222 kugeza 2250 wenda byibuze kugeza ku 2236 ibyo bintu ibyo bintu uvuga uti bayobotse buhumyi ibyo bintu urabyirengera urumva iki imbaraga bifite kuki uvuga ko bayobotse buhumyi kuki utavuga yuko wenda bari banabizi bakabikora ame conscience no kuvuga babizi bazi n'ingaruka kuki uvuga ko bayobotse buhumyi sinzi niba narakoresheje ijambo buhumyi ariko icyo nashatse kwerekana ko nyuma yaho Repubulika ya kabiri ifatiye ubutegetsi abari abanyapolitike muri Repubulika ya mbere bari basiwe ku buryo bugaragara ndetse benshi baricwa noneho abandi bagira ubwoba no kuvuga ko abari abayoboke ba Parmehutu MDR Parmehutu cyane noneho aho MRN divukiye muri 75 bamaze kureba ibyari biri kuba ku bari barahaye amajwi yabo baragiye n'inyuma bakutse umutima bagize ubwoba ukoresha iryo jambo ngo bakutse umutima byari kuba bifite ishingiro ariko ngo bayobotse buhumyi ni ikintu gikomeye iwanjye muri politiki ubwo ni ikaramu yanyereye niko nabyita oya hari n'igi umuntu wese ariko ntabwo ari ikaramu yanyereye buhumyi sinivuga neza ijambo ryakoreshejwe ariko ni ukuvuga yuko abantu ntabwo bagiye inyuma y'ubutegetsi bavuga bati bakoma yombi buryo cyane iyo twakoraga animasiyo tukavuga ngo perezida Habyarimana aramba umwe agatera undi akavuga ngo ramba ngo sugira sagamba atera imbere turabushyigikiye ngo twese urumva ntabwo ibyo twabaga tubyemera Basa n'ubuhumyi Jean Baptiste Nkuriyingoma nkawe cyangwa Musanga Mfura Sixbert Mwizeye Université iby'amateka n'ibyo byose mwayobo ibyo twakwita resignation ariko ntago ari buhumyi ni ushatse wabyita na buhumyi kuko iyo tuvuze buhumyi ni ukuvuga ko ukuramo ubushishozi ngo uvuge ngo ngiye kwibaza ibibazo no kujya impaka turi kubura reka twumve mwarimu ikomeza mwarimu uvuga ngo umuntu ari gukora ikintu buhumyi ni ukuvuga ko ari kugikora nta bushishozi ashyiramo ntabwo ari gushyira mu gaciro ngo arebe ati si iki kintu ngiye gukurikira ni ikintu cyiza kirimo ukuri koko cyo gukurikirwa ubigikanje kubera ibyo ubonye noneho ugakora ibyo usabwa utiriwe wibaza ibibazo gutekereza bikagenda hari n'ababikubwira rwose bakubwira bati ugomba gushyira ibitekerezo ku ruhande niba ushaka kuba kugira amahoro n'ubu ngubu hari abantu benshi umuntu ashobora kuvuga ko batemera ibiba ari kubona ko babirimo bakurikiye buruhumyi kugira ngo buke kabiri aho ngaho ndumva muransinze ikinyarwanda ni kirekire Jean Baptiste Nkuriyingoma yize ikinyarwanda na Six Berries by'amateka nge nagende kuri ibyo ngibyo nkuvuga nti aho hantu ntago byumvikana yuko yatsindira abantu yuko bagiye buhumyi ariko abantu bari barize ntago navuga yuko bakurikiye buhumyi bakurikiye babizi nyine resignation nkoresha iryo jambo ry'igifaransa ntago nzi ukuntu mu kinyarwanda umuntu yarivuga no kwigura ariko guhebera urwaje kwigura ariko rubanda rwo ruseseka kuko rudasesengura nyine ubwo nyine ni buhumyi naho nari nabyumvishe Kabarisa urakoze hanyuma tukiri kuri icyo kibazo hari ahantu nyine uvuga ngo iyicwa ry'abanyapolitike bo mu majyepfo
no mu majyaruguru ngo ibyo bintu by'abanyapolitiki b'abahutu bo mu majyepfo no mu majyaruguru ngo byateye ikibazo muri sosiyete nyarwanda ushatse kuvuga iki amajyepfo n'amajyaruguru amajyepfo abari biganje mu butegetsi bwa Repubulika ya mbere bakomokaga barabahuta ahanini bibo muri Gitarama no mu majyepfo niho nita mu majyepfo kwicwa kwabo biturutse kuri coup d'etat yakozwe n'umusirikare uturuka mu majyaruguru ntawiyobewe ko byateye inzigo byateye habuze ubufatanye hagati y'abo bantu bombi ubundi baturuka mu bwoko bumwe ariko kubera ibyo bamwe bakoreye abandi byatumye habaho urwango rukabije cyane iyo urebye nyine uburyo abo banyapolitike bishwe uko bishwe bagashinyaguro benshi batubwiye ko amateka niko avuga bavuga ko bagiye bahambwa bakiri bazima bataranogoka nyuma yo kubabazwa igihe kirekire nta kuntu ibintu nk'ibyo byabura gutera nyine urwango hagati y'abakorerwa ibyo n'ababibakorera nicyo nashatse ayo nta mateka bitubwira ni ubuhamya bw'abantu abantu bakiriho bo mu miryango kuko ibintu abanyamateka kugeza ubu ngubu baracyifata ntago batinyuka kutubwira koko niba ari byo cyangwa yego ariko ubuhamya bwo burahari bwemeza yuko hari abagiye bajugunywa mu Rwabayanga ari bazima abandi bakabicisha inzara ubwo ni ubuhamya bw'abantu kugeza ubu ngubu amateka aracyafite ikibazo kugira ngo bayandike batubwire bati abanyamateka ubwo nabwo tubahaye umukoro Sixberry Ngamfura nawe Nkuringo murumva yuko tubahaye umukoro n'abandi banyamateka ba bari hirya no hino muzatubwire icyo kintu nicyo cyandikwe no mu mateka y'igihugu ubu ngubu turagenda kubwo turabwemera ko ari byo ariko n'amateka hari ibitabo barimo bagiye abantu bandika byerekana ko ibyo bintu byabaye kandi bikaba ikibazo kiremereye ku buriya ntuza buriya kugeza kiriya gihe ya revolution twavugaga burya abantu bayikoze kubera ko bari bashyize hamwe bavuga bati dore mu mateka twararenganye bakabivuga bose bari hamwe urumva ubu rero nk'uko kwicana ku detaye kwikiwe n'ubwicanyi habaye ikintu gikomeye nicyo Pacifique yasobanuye mu nyandiko cy'uko mu by'ukuri habaye igikombe hagati y'igice cyabo ngabo bitaga abahutu batangira kuvuga bati bariya bantu ziko bakoze ibi ngibi batangira kubona ko hari ikibazo urumva icyo ngicyo twebwe tubona umuntu yabigenzura abona byaragize n'ingaruka mu bindi byakurikiye iyo uvuga mwebwe ni mwebwe bande muri mu kigo cy'Institut Sendashonga nk'uko uza kubibona no mu myanzuro y'igitabo tubona aho tugera tukavuga ko inkingi za revolution zariwe n'umuswa nabwo tukoresha ijambo dukoresha metaphore tukavuga ko umwe ubona nk'inkingi cyangwa ubona inzu yari ihagaze ukabona umusura irakomeye ariko haza akayaga gakeya ukabona ya nzu yikubise hasi urumva kandi hari izindi nzu ku ruhande zo zitaguye wajya kureba ugasanga mfite ya nzu inkingi zayo zari nk'ibikenyeri urumva dore kubera ko umuswa wazigiyemo ukazimunga tubona yuko no mu byabaye mu Rwanda hagati y'abahutu hajemo ikintu kimeze nk'uwo muswa
kibunga kibunga inkingi za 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 revolution y'u Rwanda izo rero ro moma ikomeye cyane ibyo bintu wabishakamo wisanga muri icyo gihe pacifique arimo kuvuga cyo kwica abanyapolitiki bo majyepfo y'igihugu reka tu kuko turaza guha akanya Shakespeare Musangafura nawe tu ni mu murongo umwe ariko hari ikintu uvuze ngo hari ibitabo by'amateka ibyo bitabo by'amateka watubwira ibyari byo wenda ukatubwira kimwe bibiri byanditse kuri ibyo bintu abantu bashobora kuba bafataho umwanzuro bakavuga bati unyamateka yanditse ibingibi kuko kuri njyewe kugeza ni ikintu gikomeye turagendera ku buhamya ariko butarajya mu bitabo nta gitabo ndabona kibivugaho wowe uravuze urero uyu uravuga ngo hari ibitabo bibivuga waduha urugero bon ubu ngubu ndasa naho ntunguwe ariko ikibazo uzashaka akanya tukiganire kuko buri mwaka hasohoka ibitabo hasohoka hari ibitabo nzi n'ubu ngubu ntahita nkubwira aka kanya ko ariko bagenzi bashobora kukunganira ntabwo ari wewe wenyine niba hari ibitabo bazi bivuga kuri iriya amateka ya muri kiriya gihe ibi Pacifique yanditseho na Musangafura yabyanditseho njyewe reka nguhe igitabo nzi donc Munyarugerero François Xavier ni docteur en histoire urumva yanditse igitabo yabanje gukora tezi ya doktora noneho nyuma avanamo igitabo yatangaje kivuga ayo mateka ndetse no kuva mbere cyitwa kitwangukira igitabo cya Munyarugerero w'umwenda ushatse kuvuga a raison pouvoir opposition ni rwose ni igitabo kigaragara kisobanutse neza n'icyo ngicyo ariko si cyo cyonyine opposition la compétition politique au Rwanda yego voilà hanyuma kikaba cyarasohotse mu nzu y'icapiro yitwa Le Matin kikaba cyarasohotse mu mwaka mu nyihangane gake mbabwire mu mwaka w'2023 yego ubwo ngubwo byibuze abantu babonye reference no kuvuga babonye hamwe bashobora gusoma ibyo bintu bakabijora bakavuga bati uyu munyamateka Munyarugerero François yanditse ibyo bintu biha gaciro twe kubiha gaciro hari ibyo yihenzemo dushobora kuzuzamo hari ibyo dushobora kujambuzamo natwe tukongeramo ibindi ni ibyo ngibyo nibyo mvuga yuko bifite akamaro kanini mu kugira ngo abazadukurikira abana bacu abuzukuru bacu n'abuzukuruza bacu bazabe bafite ahantu bahera birakenewe ndagushimiye rero Jean Baptiste Nkuriyingoma ariko ndacyari kumwe na Kabalisa rero ukavuga uti iyicwa ry'abanyapolitike bo mu majyepfo no mu majyaruguru ibyo bintu nyine bo mu majyaruguru nibo bishe abo mu majyepfo ukavuga ati byatumye genocide ishoboka kubera kubura amajwi y'abanyapolitike bafite igihagararo gikwiye kubura abanyapolitike bafite igihagararo gikwiye ni ibintu rero bikomeye kuri njyewe uravuga uti abo banyapolitike abo mu majyepfo abo mu majyaruguru bica abo mu majyepfo ariko watubwiye amajyepfo hariho n'amajyaruguru ati noneho habuze ijwi ry'abanyapolitike bafite igihagararo gikwiye kuri wowe umunyapolitiki ufite igihagararo gikwiye ni umunyapolitiki uteye gute umeze nka mwarimu nigeze kuba mwarimu nize n'ubwarimu yego nize n'ubwarimu bavuga ko mwarimu ari we kenshi ubaza abanyeshuri ibibazo ariko azi ibisubizo ariko ndakumva ko si wowe wibariza urabariza abazadute
amatwi sinzi niba twumvikana turumvikana turumvikana turakumva yego yego kabarisa turumvikana yego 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 nuko nyine mbere yuko cide kabarisa ashobora kuba afite ikibazo cya connection atumvikana neza uratwumva ndabona kabarisa ataboneka ndumva twajya kuri Sixberry n'igihe dusigaranye n'igitoya kirashize kabarisa uracyatwumva reka mu gihe tumutegereje dufate Sixberry musangafura Sixberry musangafura duhereye kuri ibyo ngibyo ngo Jenoside yashobotse kubera yuko habuze abanyapolitike bafite igihagararo nubwo atari inyandiko yawe wowe ibyo bintu bitegezaho iki noneho tukajya ku nyandiko yawe aho uvuga yuko werekana imikoki yose guhera kuri Repubulika ya mbere ya kabiri n'iya gatatu ndetse na FPR Inkotanyi igiko nasobanukiwe n'icyo yashatse kuvuga kandi nemera nuko genocide itangira ubwo ndavuga cyane cyane nyuma y'itariki 6 mata mwaka 1994 iyo ya politiki cyane cyane nko navuga nko wari ministre w'intebe kiriya gihe nyakwigendera gatubiringe imana yaba ariho akagira akitererwa kuri radio nkuko ari yabishatse iyo abanyapolitiki bo mu mbese abanyarwanda ubundi iyo umuntu arebye cyane abanyarwanda mu gihugu ni abantu bagenda bubahiriza ibyo abategetsi bababwiye ntangiro inzego ntangiro nyinshi nzi igihe abanyarwanda baba baranze kubahiriza ibyo babwiwe n'inzego cyangwa babwiwe n'ubuyobozi kandi kuvugwa na madamu Uwiringiyimana Agatha yari agiye guhumuriza abaturage anabasaba nyine gutekana no guha amahoro abandi ikintu nk'icyo ni ikintu gikomeye ndabivuga gutyo kubera ko nzi imitekerereze yari afite kandi n'igihe gishize ni kinini ku buryo abantu bagize umwanya wo kugenda bavuga n'abandi ukore incamake dusubize ijambo Placide aragarutse uzi ibitekerezo bye uzi uko yarahagaze hagati y'abanyarwanda hanyuma none nsubize ijambo Placide aragarutse Pacifique Pacifique umbabarire wahinda yabukuru rero musangafura Pacifique twari turimo kwibaza kiriya kintu uvuga ngo habuze amajwi y'abanyapolitike bafite igihagararo ntabwo ari igihagararo gusa gikwiye washakaga kuvuga iki nashakaga kuvuga abanyapolitike bakomeye bariho icyo gihe bayobora amashyaka ataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwari buriho ni ukuvuga ubutegetsi bwa perezida Juvenal Habyarimana nabo bari bafatanyije mu ishyaka rya MRND nkatsindagira cyane bene abo bategetsi bari baragiye bagira uruhare runini no kugira ngo iyo mishyikirano hagati y'abari muri guverinoma yari iriho icyo gihe babashe gushyikirana na FPR Inkotanyi bafundike ariya amasezerano yatangaga icyizere ku bantu benshi bibwira ko koko amahoro agiye kugaruka iyo rero urebye njyewe ndetse uhereye na mbere gato y'uko jenoside itangira bene abo banyapolitike bari batangiye kwibasirwa rero jenoside yo ikubise rero nibo bahereweho mu kwicwa muri uko kwica rero abo banyapolitike bahagati Uwiringiye Imana bangura inzira harya ngura inzira irindi yitwaga nde Boniface yee ngura inzira Boniface ba Rucogoza bariya bo muri PSD bangango Felicien Yego
gaga ukumva barahumuriza abanyarwanda sinirengagije twagira mu ngufu Foster aracyariho we ntiyishwe yagize amahirwe ararokoka ariko nawe mwakiriye gihe yahigishwaga uruhindo kubura rero ayo majwi y'abantu bahumurizaga abanyarwanda bari no gutuma bavuga bati reka twumve icyo bavuze dufatanye nabo kwanga gukora ikibi babo mbese twavuga ko abo banyarwanda bari babari inyuma bari basigaye bameze nk'impehe abantu batagifite abarideri bityo rero byoroheye abari bafashe uwo murongo mubi wo kwica abatavuga rumwe nabo babigeraho ku buryo bworoshye ariko se Pacifique Kabarisa ubwo ntago waba ukabije cyane bafashe iyindi tangente cyangwa urundi ruhembo uvuga ngo habuze amajwi y'abanyapolitike bafite igihagararo gikwiye cyangwa gihamye ngo nibyo byatumye habaho genocide udetse ntago tuza kureba ibyo bya genocide y'abatutsi cyangwa y'abahutu ntago ibyo cyatuzinduye urebye aba bantu urondoye amajwi yabo ko yumvikanye amajwi y'abanyapolitiki bafite igihagararo uvuze abo ngabo barucogoza uvuze abo ngabo bangango hari na Gatabazi hari Gapyisi abo bantu amajwi yabo yarumvikanye kuko baya navuga yuko bayamize cyangwa bashatse kuyacecekesha ariko amajwi yabo yarumvikanye ariko nari ntabwo mwumvise neza ntabwo sinzi niba wenda nakunganira ariko nagira ngo mbwi uko yabisobanuye nabisubiramo nagita cyahari aravuga ko kwica abanyapolitiki kuko ntabwo urimo guhera kuri ba Gatabazi ni umunyapolitiki wari umaze imyaka nk'itatu ibiri itatu akoresha mitingi y'abaturage ajya imbere y'abaturage bamwiyumvamo ntago wavuze umuntu nka Gapyisi ndamuvuze wari umaze imyaka ingaha akoresha mitingi abaturage bamwibonamo cyangwa agata amajwi yarumvikanye ariko oya ndavuga buretse wumve kuba nyuma y'urupfu rwa Habyarimana urumva abo bamwe bateje bari bararangiye gupfa nuko kwica abo banyapolitiki byatumye habura amajwi habura ingufu z'abantu bafite igihagararo cyavuga kiti no biriya bintu bariya bagabo barimo ntabwo ari byo bakaba bajya nk'ibutare bakabwira abaturage bawundi wawundi yabwira ngo nibakore ngo bikugire ntibindeba hakaboneka abandi bavuga bati no bati biriya ntibishoboka bati ubundi twarabanye hakaboneka abantu bafite igihagararo nicyo yashatse kuvuga nkaba nzamuramba aho ku gikongoro ugize neza cyane urumva ugize neza cyane Jean Baptiste ndashaka no kubwira se Imana ko tunarebye no mu makomine y'u Rwanda mwakiriye gihe cya genocide hari ababurugumestre bagiye bagerageza kwamagana ubwicanyi ugasanga nko muri iyo komine ye bubaye ari uko bamaze kumwisha cyangwa bamaze kumukura ku buyobozi kubera iki kubera ko nyine yari muri wa murongo wo kuvuga wo kubwira abaturage ati muramenye ibyo bintu ntimubigemo kubera ko bamwibonagamo bakamwumvira ariko iyo bamaraga kumusimbuza cyangwa kumwica birumvikana ko abaturage bakurikiraga ibyo umusimbuye ababwiye no mu banyapolitiki rero yo genocide itibasira bariya banyapolitiki bari bafite ijambo babwira abaturage ukabona barabumva iyo batitwa mu ba mbere bakabasha kugira disikuru bavuga ko agati wiringiye Imana bamwisha ashaka no kujya kuvuga kuri radiyo ijambo ry'ihumure iyo ririya jambo rivuga wenda ryashoboraga kugira icyo rihindura abantu ntibitabire ubwicanyi ntibugeraho aho bwageze yego nicyo twashatse kuvuga urakoze rero urumva yuko uyu musoma igitabo hari igisoma ufite passion ni ukuvuga ushishikaye
bimwe nyine ukabisoma ukavuga uti ibi bintu ko arimo kubitekinika ibi bintu ni ibiki ayo majwi ko nge na yumvise ndahangaha ngize gute ashatse kuvuga abanyapolitiki bafite igihagararo ashatse kuvuga abandi no wowe wabuze 94 bahanuye indege na abandi banyapolitiki bafite igihagararo abenshi bari barashize koko bamaje kuri cyo bacogoza nabandi noneho nta umunyapolitiki ufite igihagararo wari usigaye uretse fose twagira mungu nyine nawe wari urimo kwihishahisha hanyuma noneho na gata nawe wihishahishe bakahita bamurangiza nibyo ngibyo byirumvikanye reka mpumwanya ariko ntuje kure ndaza kongera kukugarukaho mpumwanya Sixbel Musangafura bakuryanye jambo twaku takunda ariko urabyihanganira ndashaka kukubaza ibibazo bibiri hanyuma none tukadeveropa igitekerezo wanditse ikibazo cya mbere inyandiko yawe yise gute muri kiriya gitabo yasetse ndashonga urakoze Tarisisi ugeze no gukomeza ku kintu cy'uko igihe twihaye mu by'ukuri kiriho cyihuta cyane kwibuka kugahagana byazaba ngo umwenda tukaba twakora n'igice cya kabiri inyandiko nakoze muri kiriya gitabo nayise imyaka 65 amashyaka politiki yaduce mu Rwanda nkavuga ko ari inzira yuzuyemo amahwa n'ibitambo byinshi nayise cyane cyane ko mu kungurana ibitekerezo n'umuhuzabikorwa wa kiriya gitabo by'ukuri nkuri ingoma rero umuhuzabikorwa wa kiriya gitabo twanarebaga n'ingingo zikenewe kugira ngo mu by'ukuri kiriya gitabo gishobore kuza koko gitanga ishusho yuzuye y'ibintu twumvaga ari ngombwa ko byavugwaho aho rero niho jyewe nafashe icyo kintu kijyana n'amashyaka mu Rwanda amashyaka ho amateka yayo n'ukuntu iyo nzira yari inzira kuko yuje mamaho n'ibitambo byinshi nicyo nicyo wahisemo none ko igitabo cyitwa u Rwanda mu gihirahiro twubake amahoro ayo mahoro ariko tuyubake amahoro arambye ntago ari amahoro asanzwe amahoro arambye nukuga igihe kirekire ariko dushingiye ku masomo y'amateka ndakeka yuko ushobora kuba waramuhaye wenda wabishaka utabishaka ushobora kuba waramuhaye n'uburyo bwo kuhitamo inyandiko afatanyije nabo bafatanyije nyine muri kiriya kigo cyitiriwe CTC ndashonga ibyo bintu wahisemo nyine byo kwandika ku mateka ariko ni amateka ya politiki cyane cyane wabisemo kubera yuko ari ibintu bikuraje ishinga cyangwa kubera yuko nkuko twabivuze mu ntangiriro yuko wabikozeho n'inyandiko urangiza amasomo yawe ya lisansi mu mateka icyo navuga ni uko ibintu by'amashyaka menshi mu Rwanda ni ikintu cyanshishikaje kuva ndi ntangiye gusobanukirwa n'ibintu numvaga ari ikintu gikomeye cyane numvaga ari ikintu cy'ingenzi kubera ko mu Rwanda yego amashyaka hari ukundi kuntu amashyaka yabayeho kubera ko ingoma zagiye zibaho hagiye habamo nubwo bitagiye bigaragara cyangwa bigaragazwe n'abanditse amateka ariko hagiye habaho abantu bashaka ko ibintu bikorwa mu bundi buryo abo bantu bagiye babaho ayo majwi cyakora yagiye azima kuko abavugaga ibintu nk'ibyo barazimaga amashyaka rero yagiye azima cyangwa azimywa byombi kuko iyo uvuze ibyo ngibyo hari igihe ijwi rivuga yagera rukizimya nta urijimije ariko hari n'abandi babara aho ngaho bashaka kuzimya iryo jwi ndashaka udusobanure mu uri umunyamateka nge navuga byombi kubera ko iyo barijimije rirazima kimwe nuko n'abantu kenshi ubwabo ibyo baharaniraga babihindura bagaharanira ibindi bitewe n'ukuntu ko abantu dukurikije cyane cyane abanyarwanda uko bagiye bagaragara
mu bya politiki usanga inyungu zibashishikaje zitandukanye. Hari igihe rero inyungu zahagurikije uyu n'uyu iyo abonye igisubizo akabona ikintu kimutunganira kurusha yindi byamuhagurukije usanga nibyo yararimo yabihinduye. Nahoze numva ikiganiro cyaherutse gukora na hari ikiganiro uherutse gukora uvuga umuntu w'umunyapolitiki wo mu Rwanda wo muri iyi minsi wagezeho akora asabye imbabazi umukuru w'igihugu n'umugore we ndetse n'igihugu. Birumvikana yego bizasobanuka nyine impamvu yabigenje kuriya, ariko birumvikana ko yagize ahantu anyura hatumye avuga ati reka nkore inyandiko nk'iyi ngiyi, kubera ko nyine wa mugani ashobora n'ugutaranirwa agaramye ugira ngo ijuru riri hafi, ashobora kuba yari afite ibyo yahuye nabyo byatumye afata uwo mwanzuro. Kimwe n'uko ubwe muri urwo rugendo yagendaga ashobora kugira aho agera akavuga ati uru rugendo agasikira akagaragara kuriya. Ariko icyo nshaka kuvuga n'uko na mbere abaharaniraga ko byahinduka n'ubwo batitwaga amashyaka ya politiki barabajimije abandi nabo ubwabo baricecekera. Ariko icyo kintu rogeye cyaranshishikaje cyane nanagira tiko yo kugira ngo mbe nakimenyeho byinshi bishoboka, kubera ko nk'iyo tuvuga amashyaka ya politiki mu Banyarwanda ntabwo Abanyarwanda bari bazi ndavuga ishyaka nk'ishyaka gutyo, n'ubwo iryo jambo barigiraga ryanasobanuraga ikindi. Noneho ishyaka rya politiki riza noneho ari ikintu gishya giteye amatsiko, noneho bakumva bakibaza bati ariko se ishyaka rya politiki rizabangikana rite n'umwami, rizabangikana gute n'ingoma ihari? Ugasanga cyanyeganyije abantu mu gihugu hose baravuga bati haje amashyaka ni ugukurikira ibyo amashyaka tukumva ibyo ari byo, ku buryo iyo aho amashyaka amariye kwemerwa agatangira gukora amanama rusange y'abaturage, abaturage bajyaga kubera iki? Baravuga bati tujye kumva ibitekerezo bishya, ugasanga ibyo bitekerezo bishya n'umuturage isuka yirambitse hariya akajya kubyumva. Kubera iki? Imitekerereze mishya kandi bakumva inyota abo bantu bafite ari indoto kuko ishobora kubahindurira ubuzima ubuziraherezo. Ni icyo ngicyo rero ahanini cyatumye nkurikirana ibintu by'amashyaka cyane ngashaka kusesengura nkareba mu by'ukuri impinduka byazanye mu mibereho y'Abanyarwanda babara amashyaka yaziragaho cyangwa none mukeza mfura six berry abo bantu bajyaga gukurikirana nyine izo mitingi cyangwa izo nama nuko musanga fura umbabarire urakoze cyane nkuri ingoma musanga fura six berry musanga fura six berry nani navuze ko mbifata ariko byananiye ariko arambabare arabizi kuko afite bazina bitiranwa hanyuma noneho icyo kintu nyine byerekanye yuko abaturage babikurikiraga kubera yuko hari haje ikindi kintu kivuguruza irivuze umwami nyine kivuguruza ibintu babagamo batemera icyo nakwita mu gifaransa resignation, nubwo abantu bajyaga gutanga amakoro ibwami n'ahandi hose bakaba batabyemera. Nawe mu bushakashatsi bwawe ni naho ngaho ugusha ndagira ngo noneho bitubwire ku gihe cy'ubwami repubulika ya mbere repubulika ya kabiri ese hari itandukaniro ryo kuba bumva yuko izo mitingi nyine izo nama zari zifite akamaro ku gihe cy'ubwami gihe cya repubulika ya mbere amashyaka aseswa mu nyandiko yawe nibyo uvuga bigahinduka ishyaka rimwe kandi yari amashyaka menshi ndetse bakica n'abantu bivugaho uraza no kubwira n'abantu bishe impamvu babishe noneho no kuri repubulika ya kabiri ya Habyarimana abaturage ikintu nabonye cyabashishikaje cyane cya mbere ni uko kubona abantu batinyuka bakavuga
kubona abantu batinyuka bakavuga bakajya imbere y'abandi bati ibi ntabwo ari hari akarengane hari ivangura hari urugomo kuba ayo majwi nk'ayo asohoka ku baturage cyari ikintu gishya cyane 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 ko nk'uko bigeze kubikomozaho babaye muri icyo kintu kirivuze umwami bya bindi by'uko umuntu yicyeshegera akaruca akarumira kugira ngo atahura n'ingora cyane cyane ko no mu Rwanda hari umugani uvuga ngo nyiri kirimi kibi ngo yatanze umurozi gupfa ikirimi kibi ba cyane cyane nuko ni ukuvuga ikintu gishobora kuvuguruza ubutegetsi ni ukuvuga ikintu mbese gutinyuka ibintu uvuga aho ngaho ukagwa aho ngaho icyo gihe rero kubona abantu babitinyuka byazanye umuyaga mwiza cyane mu gihugu watumye abantu bavuga bati ibi bintu n'impinduramatwara ni ikintu gikomeye cyane kandi noneho binavuga ku bibazo bibareba kuko bya buri munsi iyo urebye amashyaka kiriya gihe muri za 50 kuko batangiye kuyashinga muri za 57 nubwo bamwe ibitekerezo bari batangiye kubigaragaza muri za 52 ariko 57 n'8 usanga ibitekerezo byaranonosoye kuko bikagaragara ibyo batindagaho n'icyo kintu kijyanye n'imibereho y'abaturage imibereho cyangwa se imibereho y'abantu bakomoka mu karere kanaka cyangwa se imibereho y'abantu bahuje umwuga uyu n'uyu kuko ubwo hari amashyaka ashingiye ku mibereho y'abaturage hakaba n'amashyaka ashingiye ku turere hakaba n'amashyaka ashingiye ku myuga abantu bakoraga ibyo bintu byatumaga ba bantu bafite ikintu bahuriyemo iki n'iki babona amajwi abavugira noneho ugasanga inyungu zabo cyangwa ibyo bumva barenganamo hari amajwi ahaguruka akavuga ati ibi ntabwo ari byo bikwiye guhinduka icyo kintu abanyarwanda baracyitabiriye cyane kuko babonaga mu by'ukuri ari ikintu gishobora guhindura imibereho yabo cyane icyo gitabiriye amashyaka babona ko amashyaka agiye gukuraho ubwami ngo ahindure ngo hazeho ubundi butegetsi ntabwo ari icyo ngicyo iyo nkurikije uko nabibonye ntabwo abanyarwanda icyabahagurukije cyane cyari icyo ngicyo kuba ngo bagiye gukuraho umwami bahindura ubutegetsi icyabahagurukije nuko bavugaga ibibazo byabo bya buri munsi yabo nyine amajwi y'ibibazo byabo ko agiye kuzamuka akumvika rero cyarabahagurukije cyane noneho bitera ubwoba bari ku butegetsi ku buryo aricyo cyatumye mu by'ukuri habaho na biriya byatumye na revolution iza mu bintu byo kumena amaraso kuko byaturutse ahanini ku bantu bari ku butegetsi batashaka ko hagira ikintu gihinduka bavuga bati baranangiye noneho rero reka dukore insiso ni ukuvuga dusimbuke akantu gatoya nyine uko iyo revolution yabaye tuzafata cyo kugeza ngiye tubigaruke nza gutumira mu kiganiro cyihariye na Kabarisa Pacifique noneho habayeho noneho ibyo byo guhindura imiyoborere no guhindura intekerezo burya ntago ari imiyoborere gusa ni intekerezo kuko yuvuze revolution burya ni imiyoborere ariko harimo n'intekerezo ntago tugikeze umwami ariko noneho hajeho n'ubundi butegetsi bushyashya nibwo tuyobotse turumva yuko umuntu ashobora kwanga icyemezo gitanzwe na kanaka abantu bakwishyira hamwe ari benshi icyo cyemezo kikaba cyagomba gusubirwamo nibyo intekerezo nyine hanyuma noneho ubuyobozi bukabyigaho urerekana rero yuko igihugu kimaje kubona ubwigenge bikagenda bikagera muri za 64 yuko n'ababandi bari bashatse yuko izo ntekerezo n'imiyoborere bihinduka nabo baje kugwa mu mutego baba nk'abababanjirije amashyaka menshi bayavanaho hanyuma noneho n'intekerezo zitandukanye kandi zashoboraga kugirira akamaro igihugu nazo barazinyonga uvuze ibitajyanye n'ibyo bashaka bakamunyuza mu ryoya bakamwica cyangwa se agafata inzira y'ubuhungiro birumvikana ishyaka MDR Parmehutu rimaze gufata ubuyobozi nyine riyoboye leta rimaze gufata leta
iryo shaka ubwaryo ryari ryavutse ari ishyaka mu by'ukuri ryavugaga kuri gamije impinduramatwara mu gihugu kandi hakabaho n'ubutegetsi mbese bushingiye ku mashyaka menshi imyitwarire yaryo yahise ivuguruza cyane ibyo ngibyo iyo nshinga ikomeye byo ryavugaga kuri haranira kubera yuko ku ngoma ya MDR parmi hutu abantu bakomeye cyane bari baragaragaye nk'abantu baharanira impinduka mu gihugu nk'abariya ba Bwanakweri n'abandi barishwe baricwa bariya n'abantu mu by'ukuri bari ku ngoma ya cyami n'abantu barafite imizi ikomeye cyane n'abantu bakomokaga ibwami ariko baza kuvuga bati harakarengane muri iki gihugu natwe dukeneye ko ibintu bihinduka noneho abanyarwanda bose bakagira uruhare mu gihugu bakagira uruhare oya hagaragara gatoya udufashe Bwanakweri mu byo munyandiko wanditse werekana yuko ari umututsi ariko nawe washakaga impinduka ukavuga uti izo mpinduka iyo revolution ntago ari ya ubwoko bumwe ni y'abantu batandukanye bashyiraga mu gaciro ukavuga yuko hari n'abatutsi nyine bari bemeye kujya muri iyo revolution muri iyo mpinduka bishwe ugatanga n'umubare wabo ndetse n'amazina yabo ibyo bintu wabihaho umucyo ni ibintu bikomeye cyane Sixbert mu mateka urumunyamateka ntabwo Bwanakweri nta nubwo ari umututsi usanzwe gusa kuko nkuko mbivuga yakomokaga yari igikomangoma kandi ari mu bantu bahagurutse bakavuga bati nubwo twebwe nkanje n'umuryango wanjye nubwo twebwe twagize amateka meza tukaba tumeze neza ariko ibiriho bikorwa muri iki gihugu ntabwo ari byo umuntu nk'uwo ni umuntu kwa kundi twiye kuvuga abantu b'intwari ni umuntu w'intwari kuba rero nk'ingoma ya MDR parmi hutu yaramaze gufata leta abantu nk'abo ntibahagarareho ngo ibarwanire ishyaka babeho ahubwo ikabahitana ni ikintu gikomeye cyane kigaragaza ko mu by'ukuri yari babandi baharaniye ya mpinduramatwara yiswe revolution ni ukuba ko mu by'ukuri nabo ubwabo bahise bagwa muri uwo mutego bashaka kwibika igitugu noneho za nshingano bavugaga baharanira baziteshukaho ni nabyo byaje no kuba revolution yaje guhinduka mu by'ukuri yaje guhinduka ubutegetsi bw'abahutu bukuyeho bw'abatutsi noneho bukaba ari nk'ubutegetsi bushaka kwiganzura no kwihimura ku byo bwari bumaze gukuraho koko muri iyo nyandiko nabivuzeho mvuga ku banyapolitiki bishwe muri za 63 mvugamo ko harimo cyane cyane abo natinzeho niba ari abatutsi bari barahagurutse bakerekana yuko mu by'ukuri bashyigikiye ko ibintu bihinduka mu gihugu noneho baza kwicwa muri ubwo buryo hitwaje ko ngo inyenzi zateye ariko ntabwo inyenzi zari gutera ngo ya majwi yafashije nabo bakayibanda n'abatinyiye mu by'ukuri ngo ya majwi nayo bayazimye noneho kandi na nyuma yaho usange igihugu gikomeje ndavuga ubutegetsi bukomeze nk'aho nta cyabaye ntusange nk'abo bantu nk'abakayibanda n'abandi bavuga ko zari impirimbanyi za revolution ntihagira abahaguruka ngo kumvikana amajwi avuga ati iri ni ishyano ribaye kubera ko nyuma yenda harabaje kuvuga ko ngo abo bantu ngo bishwe ngo n'ababirigi ngo bibye umugono kayibanda bakicwa n'ababirigi ibyo ngibyo mu by'ukuri njye ntabwo mbyemera kubera yuko umubirigi se yari gufata icyemezo cyo gufata abantu akica kandi abantu b'abanyapolitiki ari azi ko hari leta nubwo uwo mubirigi yaba ari umukozi w'iyo leta agapfa gufata abantu agakindagura gusa bikarangirira aho ngaho ntagire n'icyo abazwa agakomeza kugeza igihe amasezerano ye cyangwa n'imirimo yirangiriye ntabwo izi icyo amubaza ukavuga ko iyo leta ngo nta ruhare rukomeye cyane bifitemo nicyo rero aho ngaho reka dukore kapozi gatoya ibyo bintu uvuze ni ibintu bikomeye kuba bavuga yuko bishwe n'ababirigi ariko ubutegetsi bwari buriho buyobowe na Kayibanda ntibufata icyemezo ngo abo bantu babazwe abishwe fate n'icyemezo ubufasha imiryango y'ababuze ababo ni ukuvuga responsabilite ni ukuvuga ibyo bintu bijya ugatwe ubuyobozi buriho bwa Gregoire Kayibanda komeza
icyo kirumvikana neza rwose nta washidikanya ko ubuyobozi bwa Gregory Kayibanda bufite uruhare rukomeye cyane mu icwa ry'abo banyapolitiki bakiriya gihe kubera yuko nyine hari iyo myifatire yabwo mu gihe abantu bicwaga na nyuma yaho kugeza burinda buvaho nta na rimwe nge ntabyo nigeze mbona ngo mbone aho nibura bunasaba n'imbabazi n'imiryango y'abo bantu n'abandi banyarwanda bari baribonye muri abo ngabo cyangwa n'abandi banyarwanda batinyuwe n'abo ngabo ntabwo nigeze mbibona kugeza igihe iyo ngoma yaviriyeho ni ukuvuga yuko by'ukuri bumvaga ko ari ngombwa ko abo bantu bicwa bityo uruhare rwabo uruhare rwa leta y'icyo gihe ku impfu z'abo bantu nta kurushidikanyaho habe namba yewe uruhare rw'iyo leta ndashyira ku ijana ku ijana ariko uruhare rw'iyo leta nubwo rushyira ijana ku ijana nanjye ndarushyira ijana ku ijana ntabwo ntandukanye nawe ariko uravuga n'imibare y'abantu bishwe kandi ukerekana yuko abo bantu bishwe bose ari abantu bo mu yandi mashyaka atari ku butegetsi uretse ko nta n'ikintu uvuga ku baturage sinzi niba muri icyo gihe ntabwo twari turi ntabwo ngiye nari ndiho wewe ariko wari uriho ndabizi ntabwo utubwira niba no mu tundi duce abaturage nabo barabaye ibitambo by'iyo ngoma ihuma amaso banyuzemo wagira icyo ubivugaho na koko mu nyandiko ntabwo muri kiriya gihe ntabwo natinze cyane ku mpfu z'abaturage bishwe ariko byarabaye mu gihugu mu turere tumwe na tumwe tw'u Rwanda byarabaye ko abaturage bishwe cyane cyane ko yewe insanganyamatsiko y'inyandiko yanjye nyine yari amashyaka ya politiki n'abayobozi bayo ntabwo natinze kuri icyo kintu cy'uko n'abaturage bishwe kuko barishwe ariko ntabwo abaturage bishwe kubera ko ari nk'abarwanashyaka b'ishyaka iri n'iri abaturage bishwe ni abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi bishwe kubera yuko inyenzi zari zateye noneho hakaba icyo kintu cy'uko mu by'ukuri iyo inyenzi zateraga abasirikari b'u Rwanda kuko n'abasirikari babikoraga nibo babitangiye biza kugera no mu baturage abasirikare bari bayobowe na Habyarimana Juvenal baragendaga naho babaga bagiye ku rugamba mu by'ukuri baragendaga bakavuga ngo bishe inyenzi zinizi hari nk'ibyo twagiye dukurikira dusanga abantu babaga bishe ari abaturage bishe nk'abantu b'abatutsi babaga batuye mu gace akanaka bagaragara ugasanga nibo bishe bakavuga ngo bahishe inyenzi mirongo ingahe kandi ari abaturage batoratoye njye nk'aho nzi ibyo rwose nigeze ku giraho amatsiko nuko amazina ntayibuka nko muri Shiri ku Gikongoro nzi ko rwose icyo gihe hari abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi bishwe babasanze iwabo atari ukuvuga se ngo hari uwo bacumbikiye cyangwa habaye iki ni iki barabishe gusa rwose ku buryo bavuga ngo bishe inyenzi zingana gutya kandi ari abaturage bishe biza kugera rero nubwo uwo mwuka wo kwica abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bawushyira mu baturage n'abaturage b'abahutu mu bwoko bw'abahutu bakajya bica abatutsi uko habaye akantu ako ariko kose ariko ahanini njyewe nanone niho ngaruka kuri rwa ruhare rwa leta kuko leta niba uyobora igihugu ukaba uyobora abaturage niba hari umuntu wishwe azize impamvu iyo ari yo yose ariko akicwa mu buryo nk'ubwo ngubwo leta ikicecekera ikabyihorera babikoze ntibakurikirane ntigire ikibatwara birumvikana ko iyo leta ibyo bintu biri ku gatwe kayo nta wahakanira ko iyo leta ifite uruhare rukomeye mu kwica abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi kiriya gihe cyane cyane ko ababikoze hari nk'abo nzi bagize uruhare muri ibyo ngibyo barabarwanashyaka b'ishyaka rya MDR Parme Hutu bakomeza imyanya y'ubutegetsi y'ubuyobozi mu kiganiro ukuri kuri wagira buvuga na umbaje kugira abo mvuga yena ndibaza ko navuga benshi muri bo abari abaministri abari ababurugumestri abari ba depute reka tubavuge kuko ni amateka abana bazakurikiza natwe kandi tugomba kuvuga ukuri kuri nkanjye jyewe yenda nk'abantu mvuga nzi cyane cyane ubwo najya nko mu karere nkomokamo hari nk'abitwa Banyeramugaba abo ni abantu bari bakomeye cyane ndibaza ko yabaye na sekereteri w'ishyaka rya MDR Parme Hutu mu gace ka za Gikongoro
abo nabantu bagize uruhare mu bintu by'ubwicanyi byabaye mu karere ka Gikongoro muri prefecture ya Gikongoro ariko bagumye mu butegetsi kugeza bagumye mu myanya kugeza igihe zahinduriye imirishyo nk'urwo n'urugero natanga rw'ahantu mu gace nkomokamo nzi nk'urwo nirwo navuga ubu ngubu ariko ingero ni nyinshi cyane z'abantu barwanashye kabe mu Departement Hutu bagize uruhare mu kwica abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi bagakomeza kuguma mu myanya y'ubutegetsi bakagenda banazamuka ahubwo bakagera no mu nzego zisumbuye kurusha izo bari bariho be reka nkubaza akabazo noneho tugere noneho kuri ibintu by'ubu ngubu bya FPN inkotanyi ariko sinzi niba nabunganira yego ariko mu magambo make kugira ngo tumuhe ijambo kugira ngo no kugira rwose ibyo musanga mfura yavuze numvise bisobanutse neza ariko ndashaka kugira ngo abantu bumve ikintu gikomeye donko hari ikintu imvugo iba mu bantu mu baturage isa naho ikomoka kuri ibyo ngibyo ariko yumvuza abaturage ubushatse kuvuga inkuru y'ingoma ndavuga mu bantu abaturage mu bantu bivuze abaturage ko bifite connotation bifite imvugo yo gusuzugura abantu yuko batize abaturage ntabwo mbasuzugura nange ndi umuturage nibyo nashaka urabizi ko turi abaganza ndagira ngo bisobanuke batakumva nabi hari ikintu nshaka kuvuga urimo kundogoya hari ikintu nshaka oya ntabwo nkorogoya ariko bifite akamaro gikomoka ku mateka mabi u Rwanda rufite abantu bavuga ngo ntanga umiti icyo bagasa naho bibwira ko umuntu ufite ubutegetsi yemerewe gukindura abo adashaka kwica ubundi kuko byahozeho ku ngoma ya cyami umwami yaranabyemerewe urumva ariko ubundi byageze aho bivanwaho aho abazungu baziye bakoroniza bavuze bati ibintu ntibigomba ariko mu muco w'abantu bagumye kumva ko umutegetsi perezida umwami ashobora kwikiza umuntu wadashaka n'abariya bo muri repubulika bagiyeho nubwo bazi neza ko barwanyije ibyo bintu nubwo baje bavuga ko bashaka gusangira ubutegetsi twavuze ya manifeste basinye muri 57 bavuga ko abantu bagomba gusangira ibyiza by'igihugu ariko bagiyeho nabo baragumye batekereza ngo ntango mitica donko igitekerezo cya ntango mitica gikomeza gutyo nubwo muri repubulika ya mbere bumvaga bashobora guhumiriza bakavuga ko abantu bapfuye bo bakavuga ngo ni abazungu babishye cyangwa ariko bakabazi ibyabaye ko ari abantu bagombaga ubundi kurindwa na leta ariko bakabaki nibyo byabaye muri repubulika ya kabiri bica abanyapolitiki twavuze b'igitarama n'ahandi mu majyepfo y'igihugu ubwo kumva ntango mitica ngo bemewe umutegetsi wo hejuru ashobora kwemera ko abantu bapfa nibyo n'ubu birimo gukorwa nibyo birimo gukorwa ngama akavuga ati njyewe ntabwo Kizito Mihigo ntibamwice ntibamushaka seti ntibamwice cyangwa n'abandi bumvuze bakeya ibyo bintu ni ikibazo gikomeye yemwe muri iyo tuvuga ngo twubakire amahoro arambye mu masomo y'amateka ibyo bintu nagira ngo ntabwo nsabye ijambo ni uko ari ikintu gikomeye nyine kuri usanga mfura amaze kuvuga ari nabyo pacifique yavuze ibi bintu abantu bamenye ko ari ikibazo u Rwanda rufite uramwunganiye ariko ndagira ngo noneho dusubize ijambo Pierre Musangamfura mubaza akabazo k'amatsiko atarishyize wambi ijambo akanya gato yego Kabarisa mwarimu wacu yego hano numvise ukunda ibitabo cyane ushaka kumenya aho ibintu byo ntabwo ari njye bikunda ndabikunda cyokora byo ntabwo wibeshye ariko no kugira ngo dufashe n'abandi dufite n'urubyiruko rega rurimo kwiga ushobora kuvuga ngo muratubeshya nta hantu bifatika ntabwo bifatika
kubyo musanga mfure yavugaga kubyerekeye abaturage bagiye bifwa by'umwihariko b'abatutsi mwakiriya gihe hari igitabo nashakaga kubabwira wenda mwaragisomye cyangwa se hari abataragisoma cy'Antoine Mugesera yise imibereho y'abatutsi kuri Repubulika ya mbere n'iya kabiri kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda ni igitabo yasohoye muri Les Editions Rwandaises mu kwezi kwa gatatu kwa bibiri na kane akarusho kari muri icyo gitabo ni uko yabashije kugira accès kuri archive no ku nyandiko za Repubulika ya mbere noneho tubuge nk'igihe za Kayibanda nk'igihe inyenzi zabaga zateye akerekana uburyo hari nk'igihe amaliste yategurwaga mbere yuko n'inyenzi zitera noneho bakavuga bakaba bafite amakuru mu rwego rw'iperereza ko hari inyenzi zishobora kuzatera tuvuge mu Bugarama noneho agakurwa amaliste y'abatutsi bagomba kuzicwa n'izitera ukabona agaragaje raporo yakozwe na prefe runaka raporo igenzurwa ryakozwe n'abitwaga ba Otto Rusingiza Ndekwe baje kugenzura uko amaliste yakozwe ibibazo byavugirwaga muri izo nama za Kongere iki gitabo iyo ugisomye wumva byinshi ariko icyiza kirimo ni uko abishyiriramo n'ibimenyetso ku mugereka agenda ashyiramo izo nyandiko zose ukabona ziriho n'imikono y'abazikoze icyo cyakwerekana mu by'ukuri uburyo leta ya Kayibanda itigeze irengera abatutsi bari bagumye mu gihugu ahubwo uko inyenzi zateraga baricwaga bakarusha bamwe ndetse nabo bakamena bakavuga bati aho kugira ngo tuzashirira aha reka dusange abandi urakoze cyane icyo gitabo abantu bazagisome nanjye ndashakisha uko nzakibona nkisome menye ese ibyo avuga ni byo koko kuko source imwe ntabwo ihagije iwanjye tugomba kureba n'ibindi tukareba uburyo bivuga nta acronisme ibamo ni ukuvuga gufata ibintu akabishyira mu gihe kitari icyabyo nanjye ndashaka kuzagisoma cyokora ntabwo ngiye amabuye ni ukugira ngo tukirebe noneho njyewe ikinashishikaje nkareba yuko yerekana ese byabaga mu gace kamwe byabaga mu gihugu hose arabyerekana mu gihugu hose yagerageje kubyerekana agashyiramo na raporo z'icyo gihe niko karusho navugaga harimo inyandiko nakarusho ko ngaho Antoine Mugesera rero ubwo ngubu yabaduhaye akarusho rwose ariko tuzagisome hanyuma noneho tukijore hanyuma noneho niba hari abantu bavuga yuko yatekinitse kuko impamvu mbivuga ni uko ari muri FPR Inkotanyi ariko FPR Inkotanyi bari muri FPR Inkotanyi bose ntabwo ariko bandika amafuti Antoine Mugesera ndabizi ko ari umuntu wandika ibintu bifatika ariko tugomba no kureba izindi source no kuvuga tukareba izindi nkomoko z'izindi nyandiko tukarebamo insibo bose bahurizaho ndagushimiye cyane naba bari bo muri 2023 bari babiruka abanyeshuri birukanaga cyangwa se abandi abanyeshuri bandikaga basinya ngo birukana abanaba ibyo byose mu Ngesera yarabisohoye muri icyo gitabo ndabishimiye cyane ariko nzabisoma mbigenzure mbaze n'abandi bantu kuko nkaba pasiteri Bizimungu nkeka yuko bajya batubwira yuko bari muri abo bantu birukanaga abantu mu mashuri ariko FPR Inkotanyi yaje kubakoresha kereka niba Mugesera atarabishyizemo akamukingira ikibaba nabyo nzabigenzura reka dukomeze intego yacu noneho mbaze Sixberry Musanga Mfura ntabwo ari Mukeza Mfura noneho nabifashe ingoma Musanga Mfura noneho Sixberry wambwira gute igice cya kabiri igice cya mbere warumaje kutubwira ibyerekeranye n'ingoma ya Kayibanda igice cya kabiri ni Repubulika ya kabiri ya Habyarimana
ubitandukanya gute kuko nasomye inyandiko yawe ariko nkasanga urabitandukanya ariko kuri njye nkasanga ntago wagombye kubitandukanya Habyarimana nubundi yarasanzwe muri guverinoma ya Kayibanda nokuvuga harimo continuité ntago rero ndimo kwiyubisha neza cyokora bazasoma igitabo bazambwire niba ninge wibeshye cyangwa ari we wibeshye ukuntu utandukanya yuko guverinoma ya mbere republika ya mbere plutôt na republika ya kabiri bakoze amahano bagure samateka bakagira gute ariko nge nsanga n'abantu bamwe kuko nubundi ibyakozwe muri republika ya mbere nundi yarabifitemo uruhare rukomeye yari ministre w'umutekano w'ingabo n'iki byose noneho agera mu 73 akora intuza akora kudeta ntago ndimo kwiyumvisha neza wasobanurira abantu badukurikiye muri iki kiganiro impamvu utandukanya ibyo bihe uko ari bibiri bya Repubulika ya mbere na Repubulika ya kabiri yuko harimo amatandukaniro mu byerekeranye ibyo bintu byo kugoreka amateka cyangwa se byo gufata byo gukora amahano yatugejeje aho tugeze ubu cyane cyane iyo tuvuga ku bijyanye n'amashyaka ya politiki birumvikana abahari itegeko riyemerera gukora itegeko ryemera ko amashyaka nabaho itandukaniro rya mbere nuko Habyarimana afata ubutegetsi agakindagura abo yarakuyeho yashyizeho ishyaka rukumbi avugurura itegeko nshinga anavuga yuko amashyaka politiki atemewe ibyo ngibyo nubwo ishyaka rya Gerwori Kayibanda ishyaka rya MDR Parmehutu ryari yarabaye ishyaka rukumbi maze kugenda rizimya andi mashyaka gahoro gahoro nibura ryakomeje ryagumishije mu itegeko nshinga yuko amashyaka ya politiki yemewe mu gihugu nubwo nyine hari abari mu mashyaka bari barabajimije n'abafite ibyo bitekerezo bakagira uburyo babaca intege bagaragare ariko nibura mu itegeko nshinga icyo kintu cyari gihari Habyarimana ariko mu mikorere nta bihari mu mikorere nta byari bihari kubera ko no mu ishyaka naryo ubwaryo mw'imbere ubwo bamwe mu barwanashyaka bashaka kugira ibyo bavugurura nabo bahindutse ibicibwa babatesha umurongo birumvikana ko noneho no hanze y'ishyaka rero birumvikana ko kugira ngo habemo ibindi bitekerezo ntabwo byashobokaga ariko nibura mu itegeko nshinga icyo kintu cyari kigihari kari agakereyeshwa kari kakiri aho ngaho nyuma rero byavuyeho ikindi kinakomeye nuko ariko nacyo nk'uko wabivuze kigaragaza ko ari ugukomeza gahunda nk'uko zari zimeze mbere nicyo kintu cyo gukindagura abantu b'indatwa bagaragaraga bo mu gaca kanaka bakabica kugira ngo mu by'ukuri umuntu wari wese weguye umutwe aho hantu cyangwa ushobora kwegura umutwe kugira ngo babazimye burundu baceceke bategekwe icyo ngicyo ni ikintu navuga ko kigaragaza ko izo ngoma zari zitandukanye cyane ikindi noneho n'ingoma Habyarimana yaje gushyiraho ni kiriya cyo kuvuga ko ngo bashyizeho babyitaga ngo kiribure ni nako banabikoreshaga no mu Kinyarwanda bira byo kuvuga yuko ngo ibintu byose bazajya bakoresha iringaniza ry'uturere n'amoko y'abanyarwanda bityo bigatuma abanyarwanda babakurira ikintu cyo kuba mwarushanwa mukaba mwapigana mugapiganira iki n'iki ugahagarikwa nuko ukomoka hana cyangwa ukomoka mu bwoko bunubu icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane cyamburaga umunyarwanda uburenganzira bukomeye cyane bityo ugasanga izo ngoma zombi nubwo zombi zari zifitwe n'abahutu ariko mu mikorere no mu bindi zari zitandukanye none inyandiko yawe rero ihera kuri mbwire abadukurikiye mu kiganiro ukuri kukuri inyandiko yawe ihera kuri page 75 kugeza kuri page 96
niba ntibeshye abantu bashobora rero kuzayisoma ubwo ngubwo udukoreye incamake kandi nange ibibazo nakubajije niba nagukingiye ikibaba cyangwa nakigiye ikibaba Kabarisa Pacifique cyangwa se Nkuri Ingoma Jean Baptiste umuganza mwene wacu bazabimbwire nzabahuza nabo nange duhure bambwire batari ko hari ahantu ugera ugakingira abantu ikibaba ariko ndakeka ko atari ko bimeze tutegereze abazaduha ibitekerezo turimo kujya rero ku musozo w'ikiganiro cyacu ndagira ngo noneho nkubaze kandi icyo kibazo ndakibaza na Pacifique Kabarisa Repubulika ya gatatu ntago tujya kusesengura nibyo koko cyangwa si byo koko kwara bavuga ko atari Repubulika ya gatatu n'abandi bavuga ko ari Repubulika ya gatatu ariko reka tuvuge yuko ari Repubulika ya gatatu ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi usanga hari ikindi gishyashya cyangwa ni ibintu bikomeza uko byagiye biba mu mateka yacu uri umunyamateka na Jean Baptiste ni umunyamateka hanyuma noneho Kabarisa wowe n'umwarimu araza kuduha amanota araza kuguhana amanota nanjye mpa amanota usanga hari icyahindutse turacyari muri bya bihe nyine yuko umwe avuga ati intero yanjye mugomba kwikiriza hanyuma noneho uwo ntavuga rumwe nawe ngomba kumwikiza biteye gute kuri wowe mu nyandiko yawe kuko nabyo wabyanditseho Sixpere Musangafura mbona mu byukuri ababyinnyi nibo bahindutse naho imikorere iracyakomeza ari naho rwose nshima abafashiriya nyito y'igitabo nyine urwana mu giherahiro mu byukuri ababyinnyi nibo bahinduka ariko intero ikaba yayindi kubera yuko yego hari abavuga bati ku ngoma ni amaraso wamenetse aruta yamenetse ku yindi ngoma icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane ariko mu by'ukuri iyo urebye ikintu kihishe inyuma y'izo ngoma zose nuko udutsiko dufata ubutegetsi twamara gufata ubutegetsi tukagira wa mushinga wo kuzimya indatwa zose cyangwa kuzimya abandi bantu bose bashobora guhaguruka bakavuga bati nimusigeho ibisibyo icyo kintu izo ngoma zose zigihuriyeho hakaba n'ikintu cyo kugira ngo babuze abandi bose uruvugiro noneho uruvugiro rube mu gikari bishyiriyeho ubwabo bavuga bati ushaka kuvuga naza ahangaha nka Perezida Kagame ubwo yaravuze ngo ariko ngo ubundi ngo abunga ngo bavuga iki ngo batavuga rumwe na FPR ngo bavuga iki ngo nyine kumva ko no kuba abo bantu bana baho bakagira n'icyo bavuga akumva ari ishyano rwose kuba abo bantu banariho bakanavuga birumvikana ko ingoma by'uko nzibona n'ababyinnyi bahindutse ariko imikorere mbese intero ni ya yindi yego uko igihugu kigenda gitera imbere uko igihugu uko imyaka igenda yiyongera ibyo byose bigenda bikorwa mu buryo butandukanye n'ubwa mbere ariko mu by'ukuri ugasanga ni nk'abami bagikomeza ni nk'ingoma ya cyami uko yari imeze nta n'ubwo igiye ndeba icyo kintu mpagarara kuri za Repubulika zonyine ngo mvuge ngo ya mbere ya kabiri n'iya gatatu niho honyine hari icyo kibazo n'ingoma ya cyami niko yari imeze nirivuze umwami abandi bose bagaceceka yewe mbona ari uko bimeze ntagiye mu magambo menshi nuko nagusubiza irivuze umwami ibyo bintu ubihurizaho n'inyandiko nuko wenda ariyo ubikomojeho n'umuntu bita Théogène Rudasingwa nawe arabikomozaho akerekana mu mateka y'u Rwanda akerekana ibyo byarusha akerekana iki byose inyandiko nziza cyane yanditse mu cyongereza hanyuma noneho hari n'abayisemuye mu zindi ndimi ariko ni inyandiko nziza cyane ikunganira uburyo rwose usanga ari ikintu gikomeye cyane abantu bagombye gutekerezaho reka icyo kibazo nari nkubaje nkibaze na Kabarisa Pacifique dusoza kuri wowe nawe wanditse kuri ibyo bintu by'ubuyobozi la gouvernance ou bien le pouvoir werekana nyine yuko ibyo bintu byose harimo icyo kintu
cyo kwirengagiza ineza y'abanyarwanda cyo kwirengagiza abanyarwanda uko babayeho ubutegetsi uko busimburanye bukikiza abatavuga rumwe nabo kuri wowe nubwo wavuze kuri Repubulika kuri bwacyami wabivuzeho gatoya wabikomojeho Repubulika ya mbere ya kabiri ya gatatu nyine utaza kujyaho impaka usanga ubu ngubu bihagaze gute ni nawe usanga uri mu murongo umwe wa musangafra cyangwa nawe ufite ubundi buryo bwawe ubibona ntabwo nyuranyije na musangafra naranabyanditse muri iyo nyandiko nerekana uburyo abanyapolitike bakomeje kwishwa kugeza magingo ya ntanga ingero z'abamaze kwishwa kuva iyi Repubulika yajyaho kuva muri 1994 mu kwezi kwa karindwi duhereye nyine kuri Setse Ndashonga nawe wagiye wishwe muri icyo gihe hari aho navuze wari prefe wa Butare sinantiriserize ariko muvugamo ndumva ari izina ndaryibagiwe ariko yishwe nawe mu ntangiriro za 1995 bangabo karamere yego Claver ngenda nirekana n'abandi noneho tukerekana n'uburyo rero banafunze tukavuga iyo urebye umuntu wese utavuga rumwe na leta iriho nta ruvugira bafite mu gihugu iyo atamenyeshejwe nta burirwe irengero arafungwa ingero ni nyinshi mu by'ukuri rero nanjye ndunga mu buryo musanga ufuravuze hahindutse ababyinnyi ariko ingoma iracyari yayindi none nje kukubaza ikibazo cy'amatsiko guhereye nyine ku byo twatangiriyeho hanyuma tunasuza kuri mwese ikindi kibazo cya nyuma ndaza kukibaza Jean Baptiste Nkuringoma ikibazo nk'ibyo bintu urimo kuvuga hari abashobora kuvuga bati wakoranye n'umuryango uriya muryango twavuze wari ushinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu uriya African Right sesa wiwi wari ukuriwe na Rakia Omari abantu benshi Rakia Omari abantu benshi babifiteho impungenge bakavuga bati uriya muntu wo Pacifique Kabarisa yakoranye n'umuntu niwe kandi watangaga information wari enquêteur ukomeye cyane hari nk'ibyo nzi wakozeho nk'ubwicanyi bwabaye gitwe ndabizi ko wabikozeho no mu gihugu hose wazengurutse yo kubera umurimo wawe bakavuga bati kandi uriya muntu yagiye ahishira ubwicanyi bwa FPR inkotanye inyandiko yawe ntago bantu bashobora bageze kuri iki gitabo bashobora kuvuga bati ikigo cyitiriwe Citizen Ndashonga gikoresha n'abantu batekinitse muri FPR inkotanyi wabivugaho iki nk'uwo ndakuvuye kugira ngo uzaduhe n'ikiganiro uko wakoranye n'uwo muryango kandi wagiye werekana yuko FPR inkotanyi ari abere nta kintu bigeze bakora Sixper Musangamfura nawe arabizi yuko ni muri service de renseignement ibyo bintu yabikubitagaho imboni mu bintu Citizen Ndashonga yarwanyaga ibyo tekinika yararirwanyaga nubwo bwicanyi bw'igitwe wagiye ukurikirana wabivugaho iki abantu bashobora kuvuga bati iyo nyandiko ya Pacifique ni burebure nta kintu kirimo n'umutekamutwe urakoze kubaza icyo kibazo ariko buriya biterwa n'ingingo abantu bari kuganiraho kuri ubu turi kuvuga nyine ku yicwa ry'abanyapolitike nabaganirije kuri iryo yicwa ndatekereza ko uwashaka kuzura inyandiko yahera ku byo nanditse akagaragaza ibinyuranye n'ibirimo cyangwa se akerekanaho atekereza ko ntavuze ukuri ibyerekeye rero gukorana na Rakia Umare buriya imiryango yita ku burenganzira bw'ikiremwa muntu cyane yakoze mu Rwanda jenoside ikirangira bose icyari kibashishikaje no gukurikirana amateka y'uburyo jenoside yashobotse gufata ubuhamya aho yagiye iba
kugira ngo abantu bumve abayigizemo uruhare bumve ko ibintu byo bintu byakwiriye igihugu cyose ugasanga tubuje fashe nkaraki ya Umari umurongo we wari uwo kwandika amateka ya genocide yakorewe abatutsi no kuvuga rero ko yida yarebaga mu kwikarita y'u Rwanda akavuga ati ndashaka gusura ahantu hose bavuga ko haguye abantu noneho turebe niba hari abarukutse bahari turebe niba hari abatanga buhamya baboneka wenda batahigwaga ariko biteguye kuba bafasha mu kwandika ibyabereye aho hantu yewe tujye no muri gereza turebe niba hari abantu bafunze bakekwaho kuba baragize uruhare mu bwicanyi bwabaye aho hantu nabo tubabaze batubwire icyo baza aho hantu ntabwo rero twafataga ubuhamya bw'umuntu ku giti cye twafataga nako twafataga ubuhamya bw'umuntu tubwira inzira y'umusaraba yanyuzemo twarebaga ahantu tuvuge tugafata nk'igitwe nk'uko hakomujeho tuti igitwe haguye abantu ese haraba harukokiye reka tuzajyeyo turebe ko hari abo twabona tuganire nabo batubwire bo ubuhamya bwabo noneho tunabaze abatarahigwaga turebe niba ibyo batubwira byuzuzanya tujye no muri gereza turebe abavuga ko abavugwa ko ari bo babikoze icyo babivugaho ni muri urwo rwego rero iyo wajyaga muri gereza wagwaga ku bagororwa bakubwira atari ko umbajije iby'abatutsi ariko ntabwo umbajije iby'abahutu ati kandi natwe FPR imaze kugera aha nayo yaratwije yisha abahutu nayo nubwo abatutsi koko abahutu bari babishe ariko nayo igeze hano igitwe yakoresheje inama iratumara ni mu gihugu n'urugero natanze aho vuze igitwe wazengurutse hese ndabizi yego do igitwe rero iyo nk'ayo makuru yabonekaga kubera umurongo African Rights yarafashe ivuga ngo yo idokumenta genocide yakorewe abatutsi gusa ayo makuru ntabwo yayapibiliyaga yarayamenyaga ariko ntibe yakora raporo kuri ayo makuru bitewe n'umurongo directrice wayo yari yarahisemo ariko si ukuvuga ko ayo makuru tutabaga tuyafite rero na nibyo nge nkunda kuvuga nge nahitamo ko uwo twanditseho cyangwa aho twanditse kuri ayo mateka haba ikiganiro ku maraporo nakozeho amenshi ndayazi ukambwira ati wavuze ko mpamo ari umwicanyi cyangwa se yagize uruhare muri genocide twebwe tuzi ko ntarwo yagize tujye impaka utwereke ibimenyetso washingiyeho nabo baza n'ibyabo turebe aho kuri kuri ndabwo rero ntabwo ntinya deba ndanayikunda cyane iyo ikora ku bintu nakozeho ubushakashatsi buhagije ari nayo mpamvu existentiel ni ukuvuga realite z'abantu babamo ari nayo mpamvu wenda handatandukiriye gato ariko hari urubanza nagiyemo muri Suwede abantu benshi hano hanze bararunyangira cyane ariko nge numvise nduhutse mu by'ukuri kuko najyaga ndeba abaturage bafunze iwacu muri kuwindiye muri segiteri yanjye nkareba abaturage bo hasi bafunze nkatekereza uburyo wabayoboraga yidegembya nkavuga nti aba baturage mu by'ukuri bararenganye kuko yuriya ataba bishoboramo wenda bari no kuresista ubwo rero naje kumenya aho ari njya kumushinja ndetse ntangazwa no kubona abo twafatanyaga gushaka ukuri bo bari ku ruhande rw'abaje kumuvugira badakomoka aho hantu ibyo bintu byaciye intege mvuga ni umuntu azi neza yiboneye amwirukana ni gute mujya guhagararana mu rukiko ukabona bo mufatanyije umugambi wo gushaka impinduka nziza mu Rwanda nibo bari ku ruhande rundi ruri kumuvugira urwo ni urugero ntanze kugira ngo nkwereke ko iyo ndi ku kuri ntabwo nita kubimvugwaho kuko yewe najya mu kitari mu kuri nana gisohokamo ntacyo cyaba kimariye urakoze renda gushimiye cyane impamvu nabivugaga ni ukubera yuko iyo nanditse inyandiko cyangwa nkakora ibiganiro hari abantu kananjye hari aba bakanyita ibyo bashaka CBN ndabizi nawe hari abamwita ibyo bashaka uko ari nkoma amashyi cyangwa se maneko ya FPR
tanyi nkuri ingoma we nta kugeza ubu ngo bakino turamenya eh wona nta kintu uzi ari sino kudashaka kubivuga ntacyo bitwaye eh oya nta kintu uzi nta kintu nzi uretse ofisiyeri manyu ko urwanya ubutekizi bw'ikigali ariko we nta gufite imijugujugu yacu ariko ibyo ngibyo nabivugiraga kubera yuko kino gitabo ni igitabo gikomeye abantu bagomba gusoma mu mateka kugira ngo n'abantu bashyize mu bwonko bwabo bakavuga bati six bed niba yanditse niyo nyandiko kandi tuzi yuko yabaye muri service de renseignement yarabaye umunyamakuru mu isibo kandi sibo ryari abantu barwanya ubutegetsi bwa Habyarimana bwa MRND no kuvuga yarafatanyije na EPR Inkotanyi ibyo ngibyo nta c'est une évidence yari muri opposition ariko yaje kugaragaza yuko ibyo bintu nyine nubwo yarashyigikiye ko impinduka ziba ntabwo izi mpinduka yarashyigikiye ntabwo arizo yabonye asa no kubihindura nyine afata n'inzira y'ubwungiro na Jean Baptiste Mumbabaga nuko nguko Mumbabare Jean Baptiste ntabwo nirengagije ko nawe ufite imijugujugu ariko kugeza ubu ngubu ntabwo ndayibona nk'iyacu no kugira ngo abantu bazasoma kino gitabo bamenye yuko igitabo kivuga ibintu bifatika les faits sont têtus nkuko mu gifaransa cyangwa abandi babivuga nyine ni ibintu bifatika ushobora kugenda ukareba ukaba wabona ibimenyetso no kuvuga rero niba Kabarisa yanditse iki kintu akaba avuga ibi bintu niba ubona yakoze rakursi no kuvuga yanyuze y'ubusamo fata inzira uze noneho tugiye ikiganiro mugarire nawe aguha ibimenyetso inyandiko ye noneho ubone wishyira mu kibazo ariko we guhita uvuga ngo ntago nasoma kino gitabo niba ubona nkuri ingoma wanditse nawe yanditse muri iki gitabo yaragize gutukavuga ati ama uriya yabaye na ministre mu Nkotanyi ntago nshobora kugisoma no kugira ngo dutinyure abantu babone yuko ubutegetsi bwose mwabuvuzeho muri iki gitabo ngewe niko nabibonye kandi muvugaho ku buryo objectif ni ukuvuga nta umukingira ikibaba nange ngira ngo muzampe critique cyangwa commentaire muzampe uko mubyumva uko mumutekereza nange muri aba bantu twaganiriye ari Jean Baptiste nkuri ingoma muganza mwene wacu ari Sixberry wo mu fundu Sixberry Musangafura ari Kabarisa nawe wo mu Mpara abonye nta muntu twakingiye kibaba nange niba bankingiye kibaba muzabigaragaze nicyo ngicyo cyubaka igihugu reka noneho mu gusoza ikiganiro cyacu rero niba nta kindi kibazo mwaba mufite aho ngaho ikibazo cya nyuma ndagiha Jean Baptiste nkuri ingoma hanyuma dusoze ikiganiro hanyuma muze kuvuga niba hari ikibazo mufite ushobora gutanga ikibazo cyanjye kuri Jean Baptiste nkuri ingoma ndakeka yuko yego aya nta kibazo ikibazo cyanjye rero Jean Baptiste nkuri ingoma kugira ngo nerekane ko ntagukingira n'ikibaba ntakingira n'ikibaba na estetise ndashonga cyangwa ikigo cy'estetise ndashonga kigikiye ibikorwa bya estetise ndashonga mu bantu baharanira ibyo les valeurs indagaciro nanjye niyumvamo ndashaka ko kubaza mpereye ku nyito bw'ingoma ku nyito yanyu ngo mwavuze yuko hari ahantu mwiriburiro wanditse inyandiko ni umufasha wa Sitsi Ndashonga yamuditse ngo FPR Inkotanyi iri ingoma ya Paul Kagame igeze ku mutirimuko hanyuma noneho
ibyo bintu mwasanga bihabanye cyane nuko muvuga ngo u Rwanda ruri mu gihirahiro ndabikubaza kubera yuko uri mu bantu bagize uruhare nyine no mu itsinda ryawe cyo kwandika icyo gitabo urumva ibyo bintu bidahabanye uvuga ngo nibo Rwanda ruri mu gihirahiro ukuvuga ntago tuzi aho rujya naho ruzagera no kuvuga turacyategereje ni rya zuba nababwiraga rirasira ariko mu gihu rikanyenyetsa mu kanya gatoya igihu kikarubundikira n'iki byose ariko mu iriburiro ryanyu madamu Seti Sendashonga akandika ngo ingoma ya Paul Kagame igeze ku mutirimuko ibyo bintu ntabwo wumva ko bihabanye nkawe ushyira mu gaciro mu nyumvo ya politike n'inyumvo y'inyurabwenge ntabwo bihabanye kuko ahubwo wenda wabaza uti uwo mutirimuko n'umutirimuko nyabaki vete yari yashatse kuvuga ko muri iki gihe iyo urebe ingoma ya FPR uko imeze ubona igihugu kiri mu ikorosi ibyo birumvikana ikorosi ukaba iyo uri mu ikorosi ntabwo uba ureba neza umuhanda ntabwo ureba neza ikindi gice cy'umuhanda urumva ku buryo ni naho haba amantu z'impanuka nyinshi mu ikorosi urumva noneho rero nawe reba ubungubu ku bintu byifashe urabona abantu uko rumeze ubu duhereye no ku bivugwa bya buri munsi ubu turi mu ntambara biriya bavuga bya M23 ko ari intambara yashojwe na leta y'u Rwanda amahanga yose arabyamagana urabona mu nama y'umuryango w'abibumbye u Rwanda rugarukamo buri munsi bavuga ko ari rwo rurimo gusagarira igihugu cy'igituranyi mu muryango w'ubumwe bwa Afurika baraterana bavuga ikibazo cy'intambara u Rwanda rwateje muri Congo ntuza mu karere ibihugu byo muri ntuza East African Community nicyo bikora ibihugu byo muri SADC ahandi hantu bose bicara biga kiriya kibazo cy'u Rwanda ntabwo mvuze ibingibi tumazemo iminsi uzi ko mu myaka ishize umupaka w'Ubugande wari ufunzwe abanyarwanda uzi ko bakitaga kujya guhaha Kibugande umupaka wa Burundi wari ufunze Tanzania twendaga kwicana igihe twanabwiye perezida wa Tanzania ko arebye nabi ngo twamume n'umutwe ibyo bintu ni ibintu turimo kubona nk'abantu bareba sinema umuntu akavuga ati ibi bintu koko ni ibintu birashoboka ukabona ko u Rwanda ruteye ikibazo ubu ngubu urebye umubare w'ingabo z'abasirikare u Rwanda rufite ari benshi ukuntu bose ari abantu baryamiye amajanja biteguye kurwana ukumva no mu karere ukumva ibihugu birimo biragura intwaro kuko biriya bihugu duturanye buriya nta mahitamo bifite ubu bose baravuga bati nitutagura indege z'intambara katubayeho ntawamenya kiriya gihugu kizadufata urumva biriya ni ibibazo none ibyo bintu nibyo bisobanura umutirimuko ibyo rero ndagusobanura ikorosi umutirimuko ni igihe ibintu biba bishobora kugira gutya mukaba mwahirima buriya ubutegetsi bw'u Rwanda abantu baratekereza ko bushobora kugira kuba bwa cya cy'ikorosi nakubwiye umuntu aba atareba ibiri hirya urumva iyo yibeshyeho gatoya nta wuzi ibishobora guturuka hariya icyo bishobora gukora urumva nicyo rero umuntu avuga icyo umutirimuko ni igihe rwose ushobora kugira gutyo wakandagira nabi urumva ukagwa mu kintuza mu gikombe urumva warangaraho gatoya ahubwo hari icyo nshaka kuvuga yego hari icyo nshaka kuvuga kuko wagikomojeho uvuga repubulika ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu kuko ibyo bavuze bagenzi banjye ndabyemera yuko mu by'ukuri
hagiye hahinduka abayobozi ariko ibitekerezo imikorere tahindutse umuntu ya nashyiramo kanyuwanse gato kuko bariya abantu bayobora Repubulika ya gatatu kubera ngo ububabare bagize kuko bari bavuye mu buhungiro baje bafite ubukana ntabona budasanzwe butanarangira urumva ikindi giteye nkeke ni uko noneho bamaze imyaka hafi 30 Repubulika ya mbere yamaze imyaka 12 nayo ifite ikora amakosa igira gute ariko ivaho imyaka 12 nayo ni myinshi ariko ya kabiri mara 21 none iyi ngiye kumara 21 urumva nayo ntuza ibaho ariko ndetse muri 21 buri ya Repubulika ya kabiri hari agahenge kagiye kaba mu uko ntabwo twakabyari ryazuba mushushanya rikagenda rimurika igihugu kikongera gitaza ariko ya gatatu Repubulika ya gatatu igiye kumara imyaka 30 urumva igiye kumara imyaka 30 azuba karimo kandi n'abantu baje bafite ubukana bafite ubugope kubera ko bavuye mu buhungiro kubera ko baje basanga n'igihugu kivuye muri genocide urumva oya nabo bayigize mu ruhare nabo kandi bayigize mu ruhare none bakaba banamaze igihe iyo myaka yose nta n'ikizirya ko burya nta kazubu ubonamo kajemo hagati aho ngaho muri iyo myaka 30 nta ngewe mbona nta ko ahubwo ibintu byagiye byiyongera bikara buri gihe ukabona haje ukabona ari igihugu gusa ari igihu ahubwo hakazamo n'inkuba n'imirabyo n'iki byose urumva ku buryo bituma urabona nk'uburyo ya mudamu witwa Idamange wagize gutya rimwe agasa n'umuntu rwose utombotse akavuga ati no hagomba impinduka hagomba n'ibyo byose by'uko ingoma yatinze cyane urumva kuko buriya hari abanyarwanda no muri FPR no muri bariya basirikare b'inkotanyi cyangwa mu basivire ni mu baki buriya hari abantu bagorora igihugu urumva buriya hari abantu niyo FPR yasimbura yakwemera gusimburana ose yayo akabyihinduka hari ikintu cyahinduka ariko ni ukuri nta gihinduka iyo ni imyumvire yawe hari abandi babona ukundi urabona ko ibintu igihugu kirarushaho kujya mu gihirahiro kurusha uko byari bimeze muri Repubulika ya mbere kurusha uko byari bimeze no muri Repubulika ya kabiri urumva ni ikintu cyabikosora yaba abantu babyumvaga nibura ubu ngubu waduha buriya butegetsi bwa Kagame bugasimburwa sinkoresheje amagambo aremereye ngo mvuge kubuhirika cyangwa kugira gute ariko nibura yaba bwasimburwaga byaba ari indi intambwe nziza ku banyarwanda bose yo kuva mu gihirahiro simvuga ngo ibibazo byaba birangiye kuko dukeneye igihirahiro kuko dukeneye kubaka dukeneye rwose abantu bazaza bafite intego yo kubaka eta nation igihugu abanyarwanda bose bazibonamo urumva icyo kizakenerwa ariko nibura habanje ku bariya abantu bakabanza bakabigizayo cyangwa se bakemera nabo ubwabo hakaba impinduka niyo rwose impinduka mu mahoro niyo yafasha cyane abantu ndumva ari ikintu cyangombwa cyane abantu bakeneye ndagushimiye Jean Baptiste nkuri ingoma ndagushimiye nanjye hanyuma noneho mu gusoza ikiganiro cyacu nta kindi kibazo ndi bubaze n'abatumirwa bacu nyine abafatanya sesengura by'iki gitabo n'abanditsi bacyo ari Sixberi Musangamfura na Kabarisa Pacifique ahubwo nabaha indi gahunda y'uko nzabatumira mu biganiro mpaka kuri izi nyandiko zanyu ndetse no ku mirimo mwakoze nka Kabarisa uri umuntu abantu bakeneye kumva yuko kaduha nk'ubwo buhamya bw'iya ankete wagiye ukora uko wabikozemo nizere ko uzitabira ubutumire bwacu
bishoboke ko tatumva pacifique uranyumva yego navuga ko nta kibazo ndi muntu mira butumire bwanyu nzabwakira kandi nzabwitabira nkuko nubona bwitabiye yego urakoze cyane ndagushimiye cyane nawe Sixpere Musangafura nawe nzagutumira ndetse tujye n'impaka kuko muri ibyo bintu Setise Ndashonga yakoragaho ubushakashatsi akerekana akandika amabarwa ageze ku 2000 hari muri ibyo bintu Pacifique Kabalisa yakoragamo FPR Inkotanyi ikamutera amabuye yuko ngo arimo gukabya byo bikurikirana ndega bugufi nubwo utakoraga mu biro bye wakoraga mu biro bya ministri w'intebe nzagutumira tujye impaka hanyuma noneho Pacifique dusangize ibyo bintu aho yazengutse mu gihugu n'ibintu byo nyakwigendera Setise Ndashonga yavugaga turebe bifite ishingiro yarakabyaga cyangwa uko ni ibintu byabaga biriho buri munsi ndagushimiye nawe Sixpere Musangafura urakoze cyane nditeguye kuzampamagara tugakora icyo kiganiro nawe Jean Baptiste Nkuriyingoma ndagushimiye yuko urumva yuko ntago nagukingiye kibaba abakunzi b'ikiganiro cyacu kuri ko kuri naba bafatanya sesengura ry'iki gitabo n'abanditsi b'iki gitabo nyine ndakeka yuko batazantera amabuye yuko tuva hamwe yuko naba nagukingiye kibaba Jean Baptiste Nkuriyingoma ahubwo ugomba kukinkingira umuntu wacu se ahubwo ntacyo bitwaye umuganzi ubwo yabuze nuko nyine ababyumva barabyumva ntago nshobora kukingira ni ibibazo bireba igihugu kandi ibyo bintu urabizi nawe wabanye na Setise Ndashonga w'indashyikirwa nyine muri ibi bitekerezo ntago areba akarere akomokamo ntago areba ubwoko arimo ntago areba abo biganye ntago areba abo bakoranye areba ineza y'igihugu ndagushimiye rero Jean Baptiste Nkuriyingoma ndagushimiye nawe Sixpere Musangamfura ndagushimiye nawe Kabalisa n'abakunzi b'ikiganiro ukuri kukuri ndabashimiye mwese muzaduha ibitekerezo hanyuma noneho mwese naho ubutaha mu kiganiro mpaka kuri Setise Ndashonga n'ibyamuranze nuko ubu ngubu babiharanira yuko byashyirwa mu rwego rw'intwari z'igihugu yuko yaba icyitegerezo cy'abatoya natwe bakuze ni ikiganiro kizakurikiraho urakoze cyane urakoze cyane ndagukunda kandi nkunda Rwanda niyo mpamvu ngiye kurugutura uzarubere intwari uzabigenzi wunganire imanzi uzabigenzi wose kibi kimena Kibondo ngiye impano iruta izindi igihugu cyacu Imana yaduhaye tutabiyisabye tutanabihisemo twavutse dusanga turi abanyarwanda dusigasira uwo murage mwiza twahawe n'iyaduhanze dukunze ikatwifuriza ineza ikaturaga umunezero mwana wanjye saro ryanjye ntuzabogora ayo mata y'urwererane mu nkongoro y'ibwami umwami uruta abandi yaduterekeye ku ruhimbi Ese natubona ngeze hehe Iyi mani irenze kuririmba Kuwaturukesha niwe muhanzi Umuhanzi mukuru ni Mana Mana wanjye uzaba impari Ndagukunda kandi nkunda Mana Niyo mpamvu ngiye kurugutura Uzarubere impano uzabigenzi uzabigenzi wunganire imanzi uzabigenzi wose ikibi kimena
mwana wanjye aho uzajya uburi hose ujye wibuka ko nawe uhamagariwe kuba intwari ubutwari twese buratureba ntibikiri iby'abayobozi b'igihugu bonyine cyangwa ingabo zikirinda nawe muganga b'intwari uvura abantu mwarimu nawe rero uzirikana cyane ko ari wowe mushumba w'intwari z'urwejo niburu muhanzi w'indirimbo izakubera inzira y'ubutwari niburu mukinnyi w'umupira izakubera inzira y'ubutwari wowe mworozi nawe muhinzi izakubera inzira y'ubutwari wowe usudira nawe mukanishi izakubera inzira y'ubutwari padiri furere n'umubikira izakubera inzira y'ubutwari pasitoro porofete na shege izakubera inzira y'ubutwari wawushinzwe isuku n'isukura izakubera inzira y'ubutwari wowe utwara abantu mu muhanda izakubera inzira y'ubutwari mwana wanjye uzabitwari ndagukunda kandi nkunda umwana niyo mpamvu ugiye kuru uzarubere intwari uzabigenzi uzabigenzi wunganire imanzi uzabigenzi wuse ikivi kibira mwana wanjye uzaba intwari ndagukunda kandi nkunda urwanda niyo mpamvu ugiye kurugutura uzarubere intwari uzabigenzi uzabigenzi wunganire imanzi uzabigenzi wuse ikivi kibira mwana wanjye uzaba intwari ndagukunda kandi nkunda urwanda niyo mpamvu ugiye kurugutura uzarubere intwari uzabigenzi uzabigenzi wunganire imanzi uzabigenzi wuse ikivi kibira